Kazunga aranyi charamama iri ya hene si shaku imuha ndamutse nyimuhaye nahita mbimbwa wa mgako yavuze kare vuze kwirebo no munsi hene ye kandi ngata nayijana ihene ninzi byara gatatu nana nimwe ndamuha n'umwana numwe koko kandi yarasu ubupanguro n'ingu ngiye kwimeza burundu reka nzi mamagara chaka chaka ni miganje uri arabifasha mu rwose rya hene nyimuhese sha kazi mamagara kabisa chaka se shaho nawe sha ndabize akona amafaranga akona wenda muheza ndamuhanyina umiwe Hey! Haro! Masa chaka kari, vwe mba mwge kisa! Wewe mfite mape ya dange uga wengira mwujikori miti mwana. Wewe mgini mdagishu mwana, wengira wewe gusa. Harima ni mchari mwana. Hii! Wewe mwka mwana, wewe mwka kabisa. Wewe mwka mwana. Hey! Esewe chamukwa. Sha, gori shuti anindabizi na mipango wakura tutari kumge. She what? Kaga ene kazungu wakura jiresura shako tukamura sa mwana. Atako kari bishatura kajyana mu ruhango mwawe ugize ngo umva narindi mu nzira n'ubundi ndi kuzi wawe reka nze tubinoze uri kumva umva tuzayagabana tunganye urakoze reka nze na kibazo rwose reka ye umva nago natinda burana hageze komera rwose urakagira inka n'amafaranga oya nawe rwose urakagira imbwa sha urakagira imbwa none se nuko nuko da none se pango ngo ni gatiki Uya ni umupango urimo ibiceri, urimo amafaranga, urimo amadorari. Ni umupango wa danje. Geza kuri icyo gitekerezo rero. Umva uko nimeze wa kintu. Urabona kazungu yandagije ihene. Kuko ndagize nira ihene urabizi byara bya danje. Ndabizi irabyara. Nta mwana n'umwe nigeze muha wayo. Hari iyo ikamye, si ikama kanera. Hava makati na atanu. Hey, ese uri yaruri. Nabuze umwana wanjye tabyogo. Uya namugabo uri amashunushu yayo dore rwose asigara yavanye mabongo. Reka nanjye. Reka nanjye uramesha. Umva se nemwana tuve mu magambo menshi. Wewe mpangu nuwongu ndashaka kufasha ndagufasha nayimuheze ukanuni ko wewe bimwe nayiheza gute rero wowe araza kimara kuza kunyikizuye neyi wowe tuhaje uze na uvuga ko ihene imbwa zahiriye n'uruhu rwawo umva imbwa zahiriye rwose pe eh wowe uri kubyumva ako kare wowe ahubwo wowe genda uraza kumubona ciyara na uratubibona wowe yaje we uzi si wanageze mu gakino wowe genda wacyane ari mane yagero turayimuheza ni birimba arana dukoma hano mandi mafaranga turayimuheza naza ni byinshi turamudi namudi hata sawa haye mite ni ba mi urafata wowe ihene ibyara banesha arresha ino ihene sinayihomba ihene yanyu bakinzwe aho ko kwika kwizika epo musi muhanda aha natari nayibonesha nayikwesheje gaswere arresha ihene yama yama batusha Aha. Cha, Ronis, canje nakamara tu. Cyenda kanyuguje ngewe nkakarangure cyane kwako ni rizuba namburirwa. Harakomeye mwa muhungu, harakomeye. Ngonje naragoye cyane mu gabo. Gute se ba? Profit ibibazo. Bazi se bwo kuki kandi nariko zo kundagiza umuntu ihene byara abantu bijyana bine. Tumaze imyaka ine nakina ram. Yesu! Yabo karabaye. Harundi waragize tazi bucu mukwa. So wa mugabo se nyine nkubwira uri ya mugabo rero kankwiza uri ya ndamutinye no abanyamanyanga buriya we nacyaka afite igihene kibyara bane niya niya yanjye kigisore nyine ukuntu ngiye kwimwaka rero niyawe se buriya niyanjye ku cyanjye personnel ngiye kwimwaka irahene ejo mu ndamugiriyemo igisekuru kigisore nyine ariko narakiriye mwana ubundi inga nkihinga ehe nange nakini marira buriya wugika kimwaka buriya bazi byashimye ajye gutanya mwaka ya hene ngiye ndi mwaka buriya kwemeraho anyemeraho mwana ngo niyo yiguriye ngiye kwemwaka ngiye kwemwaka ngaho ngaho wowe katimbe kase mukiye mu gonda akuzana nange nzana ikugurira buriya nzaguha amafaranga ndoroshye wi ndoro wiki
ihene niyo siganye muramuramuramuramu amakuru ni meza nigona ugende uhumire yo kaze kaze mwihinga naye koko koko naje ndakazi kawa kanwa wa muntu byagenda gato kabiraho pe urebya biraho Ende kwa kagatunga kuragije. Agaki. Kagatungo kagahene nakuragije nyine. Atu, uracyavuga ya hene. Ya hene imbwa zahiriye kera ni umuntu nikivuga. Yesu. Yoho, ihene wawe yakenye. Eh, murahawe kwa bicamo kwa. Murahawe cyaka. Murahawe kazuzu. Ntabwo twagerukana. Ari neza bitese cyaka. Cyana rinda. Bitese cyaka. Ewe ni meza ese ubundi we turaherukana sha. Ikaterekana rya dore dore hashize nka meza bitudaherukana. Ewe cha, inkuru naraye numvise ngo zango ya hene yawe mbwango zarayirije. Sha wahura n'icyo wa muntu dore zarayitabuye zita ko namara arantariya. Muneke mbaza cyako. Ta semu Tanzania hoteze manene. Aho ngaho byari bisuza byanduka maraso. Ugize ngo akuzuye. Ngo mbwire mwitande. Nje kure bitungo ryanje we. Narageje uyu ngo uyu. Imipangira pangira pfu. Mwerera sabu like share na comment maze ndemere.